Urashaka kugenda ibintu urazinze koko? Uzinze se? Ariko mama Sava se no kugenda gusa. Ngira ngo ubugome bwe bwavuye mu mano bujya mu bworo bw'ikirenge, burazamuka bugera mu ntege, burazamuka mu matako, bukugera mu rutirigongo bukomeza mu bwonko. Buri muri nyabwonko mbese. Ubu nko kugenda ukavuga ngo dufite supaneti imwe. Ukayifata ukavuga uti ndayijyanye. Ntabwo ari ukuvuga uti nubwo nagenda ariko cya papa gisigara gipfuye. Ntabwo ari cyo urimo kuvuga. Supaneti. Edayeri, supaneti. Nigume hariya. Kose ubundi papa Savuraho ni ibintu murimo ari byo koko. Eke. Hanyuma urashaka kugenda? Ibitenge. Kose papa Savuraho, warekeye aho ibintu koko. Ibyumweru bibiri byose bishize mu ntambara mu nduru muri uru rugo. Mwambabariye koko mugatuza. Mumbabarire basi neza niba ari njyewe wabiteye. Mumbabarire. Hanyuma niba ushaka kugenda. Niba ushaka kugenda. Ariko ubundi ntabwo twasezeranye ivangamutungo ubundi. Ninda mvuga ngo warakizanye, ntabwo ngiye nawe twasezeranye ivangamutungo. Urikorera ibintu bijyana he? Usezeranye ivangamutungo hari gitifu. Arabyemeza ko tubivanze. None wowe niba ushaka kugenda urabivangura yaje. Nakubwira ngo fata ibyo ushaka byose, icyo nshaka ni ukwigendera. Icyo nshaka ni ukwigendera kandi ndagenda. Navuze ngo subiza ivarisi mu nzu. Subiza ivarisi mu nzu niba ushaka kugenda ugende wenyine. Utegereze ko habaho ivanguramutungo nk'uko habaye ivangamutungo. Kandi ibyo bintu byari byateranyije abantu. Urumva? Nayijyana ndagenda. Papa Sava, wambabariye koko ukagabanya umujinya ufite. Uragenda iki se? Uragenda ujya hera? Ngiye ndashaka kukubaza, twavanze ivangamutungo. Urumva? Niba ushaka no kugenda reka nkubwire. Ntabwo iriya varisi wayizanye twayiguze hano. Ikindi biriya bisupanete ntago wabizanye. Niba ushaka kugenda fata ibyo wazanye. Ibyombo, ufate amatora ishaje, ufate n'intebe ziri muri saro. Byose ndabyibuka n'ibyo wazanye. Nk'ibishyingiranwa n'ibirongorano ubifatanye umubyikorera ugende. Ariko ubundi se uragenda ujyayo? Ubu nisangaye. Wagiye mu kazi ko mu rugo. Wagiye mu kazi ko mu rugo. Ariko se genda witegure ukore ibintu byo mu rugo. Ubundi mwagabanyije. Ugenda witegure. Wowe wagiye umenya ko witegure uteka icyayi. Tugende. Asore.
itegure. Ako mugore ntago arwayera. Mama Safa uri mu bicyubungu. Kingura hangaho wa mugore we. Ako uyu mugore ntago afite. Kandi uyu mugore ubanza rwaya. Nta numuntu tuje muri mwebwe. Mwamba bariya koko mugaceceka muri iki gitondo. Ako suno nta numuntu waza ngo atabare muri iki gitondo koko. Haro Haro digidi watu wabari ukaza hano mu rugo mbabariruze mbabarira basi ikintu ngushakira urakimenya uhageze mbabarira kandi wanguke digidi mbabarira pe yego nushaka uce kuri ndimba ati niba ari hafi sawa ariko nge nkubaza buri iyo wirebye wumva nta madaimoni wifitemo ubu ntago ari rusoferi uri kugukoreramo eh ubu ntago ari ibintu byo mu muriro w'amazuku birimo kukuzamukamo nk'ubu twari twumvikanye gutya nta twatuvuze tutijya mu nzu witunganye ugire gutya tugira ibyo dukora uranye ivarisi nguragi urashaka kugenda ndashaka kugenda urumva amara amaju ushaka kugenda ndashaka kugenda rwose ariko narengewe koko kandi mama savagiye we nshaka no kukubwira nti none niba wumva ushaka kugenda ukumva amara amaju ushaka kugenda genda ndagenda rwose urashaka kugenda yego ngiyewe noneho nta bintu byo kukwingiza no kukubembekerereza nubundi baravuze ngo kwingiga bitera gasuzuguru utaza kunzamura amazuru kamekenyera wa amenyo nta byo kukubembekereza ngiyenda kubwira ngo noneho genda fata ivarisi ugende umenye ko ngiye guhamagara so wanyu nkahamagara mama wawe nkahamagara abasaza bawe na nyokorume urumva nkababwira amafuti yawe uburyo cyose gaho yihesha saa sita z'ijoro urumva ntabwo wirirwa mu nkuru n'abagore ukagenda ukirirwa uvuga hari ubwo ari iyindi mishinga uba wapanze niko ikindi ntabwo wirirwa ukanarara kuri telefone ibyo urabiyobewe nanjye ibyo byose ndagenda mbivuge ukuntu wogeje akarenge ntacyo ugikora muri uru rugo noneho nabo babimenye niba ushaka kugenda ngaho ugenda ibyo wigize aha ngaho wagize ngo ni njyewe ugira amafuti njyenyine cyangwa wagize ngo noneho njyewe papa Sava ndi kabi papa Sava ndashaje papa Sava ntacyo nshoboye noneho na burundu nkunda nanamubona uri munsi yawe kandi mwiza kukurusha urumva ufite na gahunda zo gukora z'igihe kizaza imwe kwa rimwe moja kwa moja fata inzira ugende n'ivarisi fata ugende edayeri wakabaye wakuyemo n'icyo gitenge ntabwo ari cyo waguze wakabaye ugiko ariko fata inzira ugende ngaho ugende warangije ibyo wavugaga nakubwiye ngo niba ushaka kugenda fata inzira ugende ntabwo nzaba urukomba umva nkubwire papa Sava ndagiye ariko nawe ibyo byose urimo uravuga ngo wambeshyera nta kintu bimbwiye ndagiye rwose ntabwo navutse ku giti ngiye mu nakubwiye ni fata inzira ugende ariko reka nkubwire n'imana irabibona izabikora uragendesha umunwa ariko uyu mugore kugerayo ariko se kandi ngende ariko mama Sava ibyo ngibyo ubwo baba wigira nibi ariko mama Sava reka nkubwire ko uyu we ko ari igihe cy'isarura dusanzwe dufatanya koko ubu se Sava sunumva abantu mu gitondo cya kare koko urugo rwahintangarugero kwa Sava hari ntangarugero niko papa Sava ubimeze bite ni ibiki koko ibi byagenze bite ubwo se ngende nshaka kubabaza mwebwe muhurujwe nande n'indubaza duhurujwe ntabwo ari wowe uduhamagaye ngo ntuze mukunda byashushye mukunde ubu se urabyoroshya ibi biroroshye ariko se papa Sava ubu turabirose ku buryo duhuruye utwita abahurura tuje turose iyi nkuru ko ibereye ahangaha ntabwo duhamagawe se uwibwira ko tubyimba ati wijya kuri nkuru yabaye kimoma ahantu hose urumva nta muntu n'umwe utazi ukuntu waraye gukundagurana n'umugore umukubita umunigagura ngo imbavu ngo ntibimaze reka nkubwize ukuri urase ko tuje mu mbavu nka mbere nta muntu n'umwe utari kugaruka uretse uraje urebe igiye kukubaho nkubita umugore njyewe nta muntu utabizi bazi yuko deja ubusagiye mu mahugurwa ubu ntabwo byagenze bite mu masaha ni ibiki biri muri uru rugo ko rwari intangarugero ibi mu byukemo ni ibiki koko ubu noneho bibaye urubanza ubwo bibaye urubanza rero njye reka nkubwire reka bibe urubanza noneho mama Sava turuce rurangire ariko mu bantu baza mu rubanza baba bagabo baba bunzi cyangwa bavuka
harabona shaka ndimba tina digidige mumvire mu rugo ibi bintu no njye wabo nibo nshaka nago babiza nago bakwe kubiza nibataza nanye ndataha ariko reka mbaze baraza mu rubanza bate wowe uraza mu rubanza hari umunsi wowe na Margarita mudashwana ubwo nibushwanye na Margarita mugashwana buri munsi uje gukemura ibiki hanyuma wowe cyaka ariko niyahuka ngiye wikize niyahuka wowe wowe ikibazo cyawe ikiheze ntago wararanya karaya urangije kurara nyarakara ntago wari ugiye kwiyahura harubwo bihuye no kujyana ivarisi uretse gato uvuga ibyawe nanye ndavuga ibyanjye mwebwe ababanyamafuti ntabyo mwakemura hasigara umuntu noneho nje aba niba nshaka bazi babana bicira baje babyumva ibyacu none ngende n'abantu babi umva ntagutera ubwoba mutubwire ibintu byagenze bite cisha make ibintu byagenze bite cisha make ibyo kuvuga ngo ntudushaka ntabwo abagore bacu nibigeze basohoka mu rugo ngo bagende ndimba urabyumva urugo rw'umuvandimwe rwashurureba ko ya ntabwo bishoboka ntabwo Margarita singuyu wigeze ubona zinga ngo aragiye suko urabona ibintu bitageze aho bikomeye nuwiyahuraga ntabwo bazingaga noneho Papa Savane bahabayeho kujyana ifarisi nabimanikaga noneho ntago nta kibazo cyane wiyahuraga we ariko mugira ngo ni ngiye mubi mukeka ko ari ngiye mubi nase utaba mubi kumugore amakuru yose ari kuvuga ngo wamufashura munigagura ngura mudihagura ngo wambaye nakanuza ngo uzabaze ni kwa mukobwa wowe kwarura hangaha wowe kwarura hangaha ibintu byagenze bi ibyo byigo rero bifite oya bifite ababikemura mureke Papa Savane buretse gato Ejo bundi ntago basanze ngo wambaga karisa umaze kumushwanyaguriza ijipo ngurimo ngo ngujye kumugira siko byagenze kandi ibyo bintu byabyo ndagukurikira niko Papa Sava ubu ntabwo ari za prudence zirikoze mukandagira ngo ndimba ati ngo ndahurura ngo ngenzwa n'amagambo ngo nigize iposta ubu ntabwo arizo ninde utazi ibyo bintu ndimba ninde utazi yuko bagufashe ngo gakariso akageje janga akumaguru wamaze kumushwanyaguriza ikanzu ugiye kumugira hanga ibyo bintu so abimbwiye urakabya gusa ntakindi oya noneho nibibaye urubanza ngo tubirangize ariko urubanza oya nge ndu umunyamafuti nabyemeye ndu umunyamafuti ariko ahantu biturutse uyu ntitwa dative kwari dative inyuguti zihera kwari tiva yabaye dake ya kuburyo ari wumpake ya muri rugo gute njewe ushatse kuvuga icyo uyu nguyu yibera kuri telefone cyangwa mu nkuru z'abagore akaba ari kuri telefone muri ibyo ngibyo guhisha ni saa sita z'ijoro kandi ubwo uteka ninde n'uyu dative ikindi cya kabiri urumva mvuze nti ngiye gukaraba uyu nguyu niwe abwira ngo nashyira utuzi kuko ni ibintu wabwira atari wabwira ngereka mbabwira dusese ngo yakira ariko ubundi mwaretse tugasubira mu rugo ibi bintu tukabikemura uretse mbabwira ngiye kino n'umva ibi byose ari kuvuga nyarambe uretse mbabwira Yewe mugabo n'umuvandimwe ndamuzi ari kintu njya fana yabuze umusanzu ariko nkubwiza ukora amafuti yawe nta muntu tayaze urumva njye mfite amafuti oya reba amafuti arimo reba arimo Margarita oya ngaho sobanura oya ariko wumva iki reba none ubya ariko se ni muhanda n'ari se ni muhanda ukora umugore wawe turakunobera hawa ni mu gara ho ndayifite hagarara hariya hagarara hariya Mugari wawe twakunobera kubaha nibari wawe nugari wawe twakubana ariko se urarwana n'abantu bose ubu nureba ndimba none utumureke uyamura Margarita nje wa Papa Savane nje munyamafuti wowe uri umunyamafuti mwese nibi byo navugaga nje mbeshe nibi byo navugaga nje mbeshe Margarita hi telefone ntuyibona ndayibona ni aho ari nayo zingira ry'ibintu byose birahangaha Urumva? Noneho ngewe urumva? Reka nkubwire ikintu. Uyu nguyu nakubwiye ukuntu yiregwa muri ibyo bintu bya WhatsApp n'ibiki byose n'ibiki. Kandi azi ngo ntago mbizi nubwo nacecetse. Twigeze no kubipfa aranakomeza. Ntago yumva. Wowe suzi kureba abantu baba ndabizi na WhatsApp urayizi. Urayizi. Mbona umugabo ayifite. Baraganira rero. Reba abantu batatu bibanze baganira. Batatu bibanze bo hejuru. Bahamagare. Noneho nabo baza hano muri urubanza turukemure bahari kuko naba bahaguna. Ariko hamagara. Nuyu sabe two kwaje? Yee, hamagara kwaje. Intumwa yagumaguma hariya icyaha n'ikiguma hadushaka ibimenyetso. Hamagara kwaje. Nta biri muri uru rugo byo n'ibindi bintu. Iraca. Aha, indaya nayicake rero. Ndimba nari inkuzi. Rega n'amafoto nayo narayabonye buriya. Ndimba. Eh.
Marigari wigira ikibazo nasagize ngo hari umuntu ufite na muntu ufite wako hamagara n'undukurikira bo reka rero nge mbere rero nkurikije ukuntu nge mbona ibintu buretse gatoyi nge nkurikije ukuntu mbona ibintu bitangiye kuzama ibindi kabisa ariko buretse kandi noneho buretse taramuhamagara nge nibutse ikintu gikomeye hari gahunda ikomeye nge nibutse ko nari mfite kandi yadanje nk'abantu bavandi mwiriro ka mbere buretse kwanza gatoyi nge n'ukuvuga ngo kubera ko hari gahunda buretse se gato umva kubera ko karakano hari gahunda Let's go. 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 Let's go